Yes, nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze. Rero akaba ari Mr Toure kuri Mr Toure Official. Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri channel, remember to subscribe. Yeah, wibuke gukora subscribe. Uyu munsi yongeye kubabwira ku izina ryiza cyane, umuntu witwa Nicole aba hafi rwose, abe hafi. Hanyuma rero nawe uzi uwitwa Nicole, ube hafi. Nawe niba ushaka kumenya amatsiko ku izina Nicole, ube hafi. Yes, rero ni izina ridasanzwe, ni izina rifite ibintu byinshi bitangaje kuri ryo. Rero ikintu wamenya ku izina Nicole, buriya izina Nicole rero ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko rero mu Bugiriki. Yes, rero iri zina rikomoka ku izina rihabwa umwana w'umuhungu rizwi nka Nicolas. Yes, niho rikomoka. Hanyuma rero iri zina rikaba rifitemo amagambo agiye atandukanye, harimo iryitwa Nike, bisobanura intsinzi, hakazamo rero n'iryitwa Laos, bisobanura abantu. Rero mu kubisobanura mu buryo busanzwe, noneho iri zina risobanura intsinzi y'abantu. Yes, rero ngiye kubabwira bimwe mu bintu bitangaje kuri iri zina rwose. Ni ibiki biranga abantu bitwa ba Nicole? Yes, buriya rero ubushakashatsi bwagiye bugaragaza nyine abantu bitwa ba Nicole ibingibi, imyitwarire yabo. Ikintu cya mbere buriya rero, Nicole cyangwa se abantu bitwa ba Nicole, harimo icyitwa guharanira kugera ku ntego. Yes, ba Nicole rero bakunze guharanira kugera ku byo biyemeje, kandi rero bakaba bashishikajwe no kugira uruhare runini mu iterambere ryabo n'iry'abandi. Yeah, aba Nicole rero niwo muhate wabo by'umwihariko bagira mu bijyanye n'iterambere. Ikindi kintu buriya rero cya kabiri kuri abantu bitwa ba Nicole ni uko bakunze kugira umutima mwiza. Yes, rero Nicole ni aba Nicole ni abantu bagira umutima mwiza, bakurura abandi kubera imico yabo myiza. Mbese ba Nicole barakundwa bitewe n'uko bakunze kugira imico myiza. Yes, rero ikindi kintu buriya wamenya ni uko ba Nicole bakunze kugira ikinyabupfura. Yes, bakunda kugira ikinyabupfura kandi ntibihanganira akarengane. Mbese Nicole ntiyashimishwa no kubona umuntu umwe arengana. No, ibyo ngibyo ntabwo yabyihanganira. Baba bashaka rero yuko abantu bose rwose baba mu buzima bwiza, nta kurengana. Ikindi kintu rero wamenya kuri ba Nicole ni uko baba ari inyangamugayo. Ba Nicole rero ni abantu rwose b'inyangamugayo, bazi gucunga neza umutungo wabo kandi bakamenya gushyira imbere ibikenewe kurusha ibindi. Si ibyo gusa rero, buriya aba Nicole hari n'ikindi kintu kibaranga: gukunda gahunda no kuzubahiriza, cyangwa se gukunda igihe. Aba ngaba rero bakunze kuba bafite imirimo barimo kandi ntibakunda kuba bata umwanya wabo cyangwa se kuba bata igihe cyabo. Bakunda rero gukora ibintu biri mu murongo cyangwa se ku murongo, kandi bakorana n'abantu. Yes, bakorana n'abantu, ariko nabivuga, bakorana n'abantu bubahiriza igihe cyabo. Yeah, urumva rwose ba Nicole ko ni abantu badasanzwe. Ikindi kintu rero wamenya kuri ba Nicole ni uko ari abantu bakunda amahoro. Yes, ba Nicole rero bakaba bakunda amahoro, mbese ni abanyamahoro. Yes, ni abantu rero bakunda amahoro kandi bazi guhuza abandi ndetse no kunga abantu. Mbese Nicole abonye ufite ikibazo n'undi muntu, mbese mufitanye ikibazo n'undi muntu, aharanira kuba yabunga. Mbese aba yumva ashaka kubona gahunda zose arimo, ahantu hose ari, ibikorwa byose arimo, mbese n'abantu ari kumwe nabo, mbese ibintu byose birimo amahoro yabo. Ni ba Nicole. Ikindi kintu rero bakunda, buriya bakunze kuba batuje, baratuza nyine, bakunze kuba biturije. Barakubwira bati bakunda gutuza no gukora ibintu nyine biturije kandi babishyizeho umutima. Iyo ari kwikorera ibintu rwose abikora atuje, hahandi rero birangira anabikoze neza nyine, bitewe n'uko ntajya ahubuka. Uyu nguyu bamwita Nicole. Yes, ikindi kintu rero wamenya kuri ba Nicole ni ikintu nacyo cyiza cyane: bagira amarangamutima menshi. Yeah, bagira amarangamutima menshi ba Nicole. Ba Nicole rero ni abantu bakunze kugira amarangamutima menshi kandi bakora uko bashoboye ngo bumve bafite umutekano. Yeah, mbese ba Nicole nyine ni abantu rwose bigira amarangamutima. Yes, ikindi kintu rero wamenya kuri ba Nicole ni uko ari abahanga. Bakunze kuba abahanga kandi bagira ibitekerezo bishya. Yes, bizera ejo hazaza kandi ko hazaba heza kurusha uyu munsi. Yeah, mbese no mu rugero rw'iterambere baba bafite ibitekerezo byubaka, bizera yuko. ejo hazaza hazaba heza kurusha ahubwo. Yes, mbese bizerera mu byiza. Yes, babita optimistic. Yeah, optimistic. Abangaba rero mbese bizerera mu bintu byiza. Mbese we biragoye ko wamukomveka cyangwa se wamubwira uti ibi bintu ntibishoboka. No, arabanza akizera ko bishoboka, akanabigerageza kugira amenye ko bishoboka nyine. Ntabwo wamukomveka rero ngo ibintu ntibishoboka. Yes, aba rero niyo mpamvu bakunze nabo gutera imbere cyane, kuko bo bakora ikintu bakabona igisubizo, bakacyemera babonye igisubizo. Ikindi kintu rero wamenya kuri ba Nicole, ni abantu bagira ibanga. Ntibakunda kugaragaza ibyo batekereza cyangwa se ibyo biyumvamo, no kabone n'ubwo baba bari mu bihe bikomeye. Mbese bakunze kugira ibanga aba Nicole. Yes, nacyo ni ikintu rwose cyiza kuri ba Nicole. Ikindi kintu rero, ba Nicole mu kazi baba ari inyangamugayo. Yeah, ba Nicole mu kazi baba ari inyangamugayo. Mu kazi rero ba Nicole bakora uko bashoboye kose kugira ngo bakore ibintu neza kandi bashyizeho umwete, cyane cyane iyo ari umurimo bakunda. Mbese bashyiramo imbaraga zitangaje cyane. Yes, ikindi wamenya kuri ba Nicole ni uko nyine bakunze kugira inshuti. Yes, kuko barakundwa cyane. Yeah, bakunze kugira nyine abantu baba babitayeho, bababa hafi mu buzima bwabo. Ikindi kintu rero wamenya kuri aba Nicole ni uko ari abizerwa. Yes, ba Nicole rero ni abantu abibanga kandi bizerwa. Yes, iki ngiki rero ni ikintu gitangaje cyangwa se ikimenyetso nacyo gitangaje kuri abantu bitwa aba Nicole, kuko bazi no gutega amatwi no gutanga inama z'ingirakamaro. Yes, nacyo ni ikintu rwose cyiza rwose kuri aba Nicole. Ikindi rero, ba Nicole mu rukundo. Yes, mu rukundo rwose wari utegereje uti mu rukundo bimeze gute? Yaba Nicole rero mu rukundo ngo bakunze kuba ari indahemuka. Yeah, bakunze kuba ari indahemuka mu rukundo. Ba Nicole rero ni indahemuka, bazi kubabarira no kwiyunga byoroshye kandi bitangira abo bakunda. Yeah, ba Nicole bitangira abo bakunda. Yes, kandi Nicole ngo buriya ntiyaguhemukira mu rukundo nyine. Yeah, ba Nicole ngo ntibakunze guhemukira, no mu rukundo iyo aguhaye isezerano nyine ararikomeza. Yes, nizere yuko hari ikintu umenye rwose kuri bitwa Nicole cyangwa se ku izina Nicole. Nawe niba hari izina ufite rwose, type in comment. Yeah, reka duhe muri comment utubwire izina ryawe, hanyuma rero nawe tuzarebe bimwe mu bintu byiza bitangaje kuri iryo zina. Yes, ndabashimiye cyane rero, mugire ibihe byiza. Ni Mr Toure kuri Mr Toure Official. Reka mvuge ni ciao ciao, ibiganiro ni akagaruka rwose. Hasta la vista.